umwana yambeshejeho n'ubundi tutarabana n'umutware nari ndiho kandi n'ubu atagihari nzakomeza mbeho kubera Imana. Impeta ya mbere nambaye impeta ya nambaye ya mbere iri ku mutima. Rero kutabana yambaye gutya bigaragarira umuntu uwo ari we wese suko ntamukundaga suko hari ikindi kintu cyari cyo cyose kuko n'abantu bakiri kumwe ntibazambara nange nimbitekerezaho sinzi igisubizo nzihereza. Nari maze iminsi ndi gusenga rije inshuro eshatu maze iminsi itatu ndi gusenga iri jambo rije inshuro eshatu ntabwo ndibuze mvuguriza ubuhanuzi bwabaye ntabwo ndibuze mvuguruza iby'abandi baba abambangirije bavuze ahubwo nje mfite ubuhanuzi bw'umuntu witwa Madame Assia. Peter stide mini foko nizango gunidara ndakumva papa umaze iminsi unyereka ikimenyetso kuri Imana iri kumwe nanjye. Imana imaze iminsi imbwira ngo nzakugirira neza nzakurinda nyuma yuko nambutse yerekwa kuri kamera ndaza no kumuhamagara twongere tuvugane nawe mubwire ko namubonye mu nzozi arimo ararira. Nagiye kubona mbona Madame Assia mu nzozi arimo ararira ariko mbona marayika w'Imana amereje agatambaro mu biganza byanjye arambwira ngo genda umuhanaguri amarira. Ngiye kubona mbona impeta irazengurutse mu kirere ngiye kumva mbona azamuye ikintu kitwa ikiganza mbona impeta yinjiye mu kiganza cye ariko mbaza Imana ngo ese Mana ko ndi kubona impeta umugabo ari hehe numva ijwi rimbwira ngo mwambike iyo mpeta. Topita stide godi boni shando unidra Yesu topi ndakumva ma numva ijwi rivugana nanjye ngo mwambike iyo mpeta. Mbaza Imana ngo Mana kubera icyo ari njye uri kubwira ngo mwambike iyo mpeta. Imana irambwira ngo numva ijwi irongera ngo mwana wanjye ndavuze ngo mwambike iyo mpeta umubwire ko ngiye kumuhoza amarira n'agahinda. Noneho nibishidikanyaho ndi gushaka kumuhamagara ngo mbimubwire muri iyi minsi ngiye kubona mbona ikiganiro yasohoye ubwo avuga ngo namaze kwiyakira ndumva nkeneye umukunzi ndumva nkeneye uwo twazasazana muri urugendo ndumva nkeneye umuntu wazamuza amare wazansindagiza ariko mita mfata niyireko ndavuga ngo reka nze ibi bintu mbivuge ndabivuze ndi umukozi w'Imana ndi profete nagiye kubona mbona Madame Assia yego mbona iyi mita ndimo ndayimwambika ndongera mbaza Imana ngo Mana ni wowe uvuza cyangwa si wowe uvuze mwambika iyo meta. Nshatse kuvuga iki rero iyi meta ndashaka kutangariza Madame Assia ibintu ni bibiri ndi umusore ntabwo ndi umugabo usenga w'umukristo ukijijwe narose ndi kumwambika iyi meta ndabizi Madame Assia uraza kureba iki kiganiro hari n'abandi bari buntera amabuye hari n'abandi bari buzumve ariko bibiri ava ngo nimubone kizira cyamaze kwinjira hera muzararame murebe mu ijuru ntabwo nzita kuri komente z'abantu no ku magambo y'abantu. Madame Assia njyewe niteguye kumugira umudamu akaba madamu wanjye. Celebs Magazine Show. Imana iba umugisha murakoze cyane ku bantu bakurikiranye Celebs Magazine. Amazina yanjye nitwa Prophète Byukura Bagirane Noheli. Ndi umukozi w'Imana nkunda gusenga ndakijijwe ndi umukristo ugana mu rwembo rujya mu ijuru mpuye mu mugi wa Kigali ndi umusore kandi ukunda Yesu Imana mu ijuru ibaho umugisha. Tugusanze ni mu rugo aha musanze ni mu rugo niyo mpamvu uyu munsi nari nabatumyeho kugira ngo muze tuganire kuko amaze iminsi ufite iyerekwa ry'ibintu byinshi cyane bijye bitandukanye mfitiye abanyarwanda ibintu byinshi mfitiye abadiaspora mfitiye abantu bari ku migabane igiye itandukanye ariko mbere y'ibindi byose Imana niyo nkuru nakiruta Imana. Ndumva twabanza tukiragiza Imana kugira ngo mbere yuko tuvuga cyangwa se tugiye ibyo kura kuko Bibiliya iravuga ngo mbere na mbere hariho jambo kandi jambo yari Imana kandi jambo yahoranye n'Imana mu byaremwe byose nakitararimwe n'uwo jambo. Mana turagushimiye uri Imana ishobora byose uri Imana y'inyembabazi uri Imana y'urukundo iyo uvuze biraba ndetse wategeka bigakomera izina rya rishyirwe hejuru. Amen. Uri Alpha uri Omega uri tangirira ukaba n'iherezo uhereye none kugeza iteka ryose nakizigera kijya hejuru yawe waravuze ngo isi ni intebe y'ibirenge byawe uravuga ngo ijuru ni intebe yawe wicaramo ijambo rya rirava ngo ufite uwo mwana ni ufite ubugingo topitasti de mini foko nizango unidra utamufite na bugingo abafite. Niyo mpamvu tugushimiye ku bantu badukurikiranye muri iki kiganiro ngo bamugisha uri bwumva iki kiganiro ku mutima
kigira hano giye kurabana kigiye naho kibashitsa ndetse iki kigane tujye kuganira ndasaba Imana n'umwana n'umwuka wera kugira ngo bikibemo abanyamakuru baje kutuganiriza uyu munsi wa mugisha abakameramani n'abandi bagiye batandukanye bagirire neza ndetse nange umwana wanje umwana wawe ukomeze kubana nange mu izina rya Yesu Kristo urakoze amen. Burya Bibiliya iravuga ngo icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana cyangwa si bahawe kwitwa abantu bakomeye muri Kristo Yesu cyane ko ijambo ry'Imana ribivuga muri Nahumu ibice byaho bibiri ku murongo wa mbere hari ijambo rivanga dore mu mpinga z'imisozi amaguru yuzanye inkuru nziza akamamaza iby'amahoro ngo Yuda we komeza ibirori byawe byera higura imihigo yawe kuko umunyabibi yatsembwe hatazongera kunyiri wawe pe rero uyu munsi nje guhumuriza imitima ibabaye nje kumara abana amatsiko nje kubabwira ngo Yesu aracyakora nje kubabwira ngo nimugirire Imana icyizere ejo bundi merutse kutanga ikiganiro kuri televiziyo imwe nashatse kuvuga izina umuntu aranyerekira muri comment arambya ngo ubwo wishingikirije iki ndamubwira ngo nishingikirije umugabo witwa Yesu kuko yamenye amaraso ku musaraba ikaruvari amena amaraso ibyaha byacu ibicumuro byacu abishenjaguriwe ku musaraba kugira ngo abari twayishyiraho kandi njye nkunda kubwira abantu ngo ishyari n'ishuri ryanye mu muntu yiga gahita ahinduka umurozi njye nta shyari mfite cyakora mfite ishyari ryo murimo w'Imana rya abantu baza kuvangira Imana rya abantu baza kuvuga ngo Imana iravuze itavuze Bibiliya irava ngo haracyariho ibihumbi birindwi bitarapfukamira Bayali kandi zo bihumbi birindwi njyewe ndimo kuko ndihamiriza kuko ijambo riravuga ngo nimutamamiriza imbere y'abana b'abantu nanjye ntago nzabahamiriza imbere ya data ndeka mbabwire rero ngo ngiye ndi umuhanuzi w'isi yose ntago ndi umuhanuzi w'u Rwanda gusa ndi umuhanuzi w'amahanga Bibiliya iravuga ngo nakumenye utaravuka nkweza utaravuka nkugira umuhanuzi uzahanurira amahanga Petero abivuga neza aravuga ngo mu mahanga yose abubaha Imana bagakora ibyo gukiranuka ab'Imana irabemera upfa kuba wemera Imana upfa kuba wubaha Imana ibindi byose Imana izabikorera kwiyubahisha murakoze yego murakoze cyane pastor wadutumyeho ngo hari ubutumwa ushaka kugeza ku batuye isi by'umwihariko abari mu Rwanda reka dusobanurira abantu kugira ngo babimenye neza ntabwo ndaba pastor ahubwo ndi profete profete bisobanuye umuhanuzi w'Imana mu by'ukuri kuba ndi profete ndi umuhanuzi uhanurira abantu bose cyangwa se umuhanuzi utanga ibyanditswe byera byo muri Kristo Yesu kuko Imana yasizemo ibibikanyo byinshi cyane wenda ntaragera ku butumwa ashaka guha abantu ndashaka kubwira abantu ngo nimwitonde kuko Imana ishobora kukurwara ariko inakurwaje hari igihe Imana ikurwara ariko inakurwaje ndashimira Imana ko mubana Imana irwaye inabarwaje ntarimo icyo nicyo gitumye nshimira Imana kabiri ndashimira Imana ko mu minsi yashize nari nkoze impanuka ariko Imana igira gute irandinda kuko Imana yaransanze iramya ngo mwana wanjye nkurinze impanuka icya gatatu ndabanza gushimiraho Imana ndashimira Imana ko yanyeretse iyerekwa abantu bajya bambaza ngo ese uzaba kudashaka ngo tugushyigikire cyane kuba Kristo umukozi w'Imana ugomba kuzimi kuko abapasiteri ariko ufite umudamu ayo matsiko ngiye kuyabamara mu minsi mike ngomba kuba mfite umudamu mu minsi mike Imana igomba kunshira inzira nkubaka nkaba umuntu w'umupapa mu buryo bubiri mu buryo bw'umubiri no mu buryo bw'umwuka nkaba umugabo uhamye ibya Kristo ariko ndi umugabo iwanje ufite umuryango ikindi nabwira abantu Satani nakwereka ibidahari uzajya umwereka ibihari Satani afite ukuntu yafasha abantu abahuma amaso arababwira ngo mwebwe ntabwo mukwiriye kuba mwareba hano nimukwiye kuba mwatumbira hano nimuzagira ahangaha ariko umuntu nakwereka nakubwira ngo naho uzagera uzamubwire ko naho ugeze uyu munsi wa none atabwize mu ruhari kugira ngo uhagere shanse kuvuga ngo abantu nubona Imana nikugirira imbabazi ikagutiza ikintu cyitwa imbaraga ikaguha ubuntu bwayo kuko njya nkunda kubwira abantu ngo ubuntu bw'Imana buduhuza n'abantu abantu bakaduha ibintu bikatugira abo tugomba kugira gute kubabo tugahinduka uyu munsi abantu tugomba kubabo Imana ni gutiza imbaraga ikaguha ubuntu bwayo ikaguha imbaraga zo kuba wakwica inare inare ukayica iyi ntumbi yayo ntuzayijugunye ahubwo iyi ntumbi uzayifata uyishyira hano mu cyumba hasa neza numara kuyishyiramo ikingirane kugira ngo imbwa niziza ku buzima bwawe zimoka uzazibwire ngo nimuze mbereke uzikingurize zijye kureba ya ntumbi y'inare
uzibwire ngo dorinari yaraje ndayica mwebiho ndabashwanyaguza bizaguha imbaraga zo kumanaginga igihe cyawe ugihome kumwe kwabazima amen kandi nje kubwira abantu ibintu bibiri nubwo isi yaguteje cyamunara umuri juru ryarakuranguye icya kabiri byasamye nk'ibizakomera ariko imana nago izabihinzira icindi uko bishinyitse siko bishekura yesu ari ku buzima bwawe yesu azakugirira neza reka mbabwire ngo nagahinda kagasirimu kabaho ariko turashima yesu wishe umwako duhagaze kuri zica no kuri zikamera turashima yesu wishe iki umwako turashimira yesu wahinduye amateka mbere yuko ntambutsa iyerekwa nabonye ndeka mbanze nsome iri jambo hanyuma iri jambo nimara kurisoma nsobanurire abanyarwanda nsobanurire abantu bose batuye isi yose bamenye ikintu gitumye nza kuri cano sinjya ntambutse ubuhanuzi bw'umuntu kuri YouTube cano kuko Imana ibasha kunuma kuri YouTube cano yabasha no kunuma ku muntu aho ari ariko impamvu mbitambuke kuri YouTube cano nuko nabonye hari abantu batangiye gusakuza batangiye kuzamuka baragenda nk'abadafite ubwenge ariko biravuga ngo nzabana na yabwiye kuro ngo nzakujya imbere ataringaniye so nzaharinganiza rero niyo mpamvu nje kubwira abantu muri muceceke kubera ko inkweto yabonye yayo amen ruka 7:13 ruka 7:13 niho tugiye gusoma kugira ngo twumve ikimana ishaka ku bantu bayo Luka 7:13 Bibiliya iravuze ngo umwami Yesu amubonye amugirira imbabazi aramubwira ati wirira 14 yegera ikiriba agikoraho abari bakikoreye barahagarara ati muhungu ndagutegetse byuka 15 uwari upfuye arabaduka atangira kuvuga Yesu amusubiza nyina 16 bose baterwa n'ubwoba bahimbaza Imana bati umuhanuzi ukomeye abonetse muri twe bati kandi Imana igendereye ubwoko bwayo hanyuma 17 aho tujye gusoreza iyo nkuru y'ibyo yakoze ya mamara Yudaya hose no mu gihugu cyose gihereranye na ariko ndibanda kuri murongo wa mbere ahangaha havuga ngo umwami Yesu amubonye amugirira imbabazi aramubwira ati werira umaze igihurira ariko Yesu akugirira imbabazi umaze igihe ufite agahinda ariko Yesu akugirira imbabazi kubera ikiri jambo ryanjemo nari maze iminsi ndi gusenga rije inshuro eshatu maze iminsi itatu ndi gusenga iri jambo rije inshuro eshatu ntabwo ndi buze mvuguruza ubuhanuzi bw'abanye ntabwo ndi buze mvuguruza iby'abandi baba abambangirije bavuze ahubwo nje mfite ubuhanuzi bw'umuntu witwa madamu Assia Peter Stide Mini Fokoni Zangwa Winidara ndakumva papa umaze iminsi unyereka ikimenyetso kuri Imana iri kumwe nanjye Imani masimisi imbwira ngo nzakugirira neza nzakurinda nyuma yuko nambutse yerekwa kuri kamera ndaza no kumuhamagara twongere tuvugane nawe mubwire ko namubonye mu nzozi arimo ararira nagiye kubona mbona madama Assia mu nzozi arimo ararira ariko mbona marayika w'Imana amerije agatambaro mu biganza byanjye arambwira ngo genda umuhanagure amarira ngiye kubona mbona imeta irazengurutse mu kirere ngiye kumva mbona azamuye ikintu kitwa ikiganza mbona impeta yinjiye mu kiganza cye ariko mbaza Imana ngo ese man ko ndi kubona impeta umugabo ari hehe numva ijwi rimbwira ngo mwambike iyo mpeta topita stide good bon shando ni dra yesu topi ndakumva ma numva ijwi rivugana nanjye ngo mwambike iyo mpeta mbaza Imana ngo mana kubera icyo ari njye uri kubwira ngo mwambike iyo mpeta Imana irambwira ngo numva ijwi rongera ngo umwana wanjye ndavuze ngo mwambike iyo meta umubwire ko ngiye kumuhoza amarira n'agahinda noneho nyibishidikanya ndi gushaka kumuhamagara ngo mbimubwire muri iminsi ngiye kubona mbona ikiganiro yasohoye ubwo avuga ngo namaze kwiyakira ndumva nkeneye umukunzi ndumva nkeneye uwo twazasazana muri urugendo ndumva nkeneye umuntu wazamuza amare wazansindagiza ariko mita mfata niyireko ndavuga ngo reka nze ibi bintu mbivuge
ndabivuze ndi umukozi w'Imana ndi profete nagiye kubona mbona madame Assia yego mbona iyi meta ndimo ndayimwambika ndongera mbaza Imana ngo mana ni wowe uvuza cyangwa si wowe uvuze imwambika iyo meta nshatse kuvuga iki rero iyi meta ndashaka utangariza madame Assia ibintu nibibiri ndi umusore ntabwo ndi umugabo usenga umukristo ukijijwe narose ndi kumwambika iyi meta ndabizi madame Assia uraza kureba iki kiganiro hari nabandi bari buntera amabuye hari nabandi bari busumve ariko bibira ava ngo nimubone kizira cyamaze kwinjira hera muzararame murebe mwijuru ntabwo nzita kuri commente z'abantu no kumagambo y'abantu madame Assia njewe niteguye kumugira umudamu akaba madame wanje kukuma ibyo ndi kuvuga nge ndi kubivuga mita nibaza nti mwari musangwe nibura muziranyeho kuba tuzanye turaziranye ura mudamu ni umuntu ukishijwe kabiri ni umuntu ukunda imana gatatu ni umuntu usenga kane ni umuntu ubaha abantu bose ni umuntu ufite indangagaciro za gikristo kandi nange yo nisuzumye mbona nkijijwe mbona afite izo ndangagaciro za gikristo ni gute umusore mwiza nkanje wambara neza nkaberwa uvuga imana mwijuru bakishima no mwisa abantu bakavuga ngo nukuri tubonye umuntu ubaha imana nabantu ni gute natarongora madame asanga mbere madame kwasanga afite abana kuba afite abana ntacyo bimbwiye nge narose ndi kumwambika inagize iyerekwa ndi kumwambika iyi meta ahubwo niyumva iki kiganira se kumamagara tuganire kuko ndumva hari ibintu imana igiye gukora toti tasti divine for ori yashaka tarabaya siri biri for mango bunitra bibira ngo iki imana yifatanyirije nawe ujye gitandukana niba nawe uva ngo ugiye kugitandukana nta wundi mugabo azabana nta wundi mugabo agomba guhura atari bizukura bagirane no he profeta umuhanuzi w'Imana njewe na Yesu twaje kuri kamera kugira ngo tubwire abantu barikiye kugenda kuri madame Assia kuko inkweto yabonye yayo none se profe gushaka umugore wubatse hari hari abakobwa ubwo byo si ikibazo oya ntabwo ari ikibazo uriya mudamu ndashaka umuhoza amarira n'agahinda ndashaka umumana kumumara umubabara aho ni wabo wari umaze iminsi umukunda wenda bigahurirana n'izo oya naramukundaga n'ubundi naramukundaga namukunze kera si mukunze ubu ngo nuguharara namukunze kera ni umudamu kugira umutima mwiza twanahuye inshuro nyinshi cyane live ngiye si byo kuri rwambeye ariko nari naranze kwimubwira bitewe n'agahinda yari arimo ariko ngoma gushira imbere ndi gusenga Imana iramya ngo mwana wanjye ni ukuri iki gice gitekerezo cyawe irambwira ngo nzabimwemeza kandi nawe nzabikwemeza n'ikimenye imenye kunura mudamu ashobora no kuba nankunda cyangwa se ari umubyeyi mwiza ashaka kutaza kuri kamera ngo agire ibintu abivugaho ariko abapagani mu minsi mike muraza kubabona baza abantira amabuye bavuga ibintu byinshi ariko sinzigera ngaruka ngo mvuge ngo ndivuguruje sinzaga ngo mvuge ngo ntabwo ari Imana yanumye Imana yamunyeretse mu nzozi iri kumwambika iyi meta ntabwo nzagaruka kwivuguruza abantu basanzwe bazi noheri wa cyane ntabwo bazi noheri ubu ngubu ubu noheri ubu ngubu ari mu mavuta y'Imana noheri ubu ngubu ari mu mavuta akomeye ngeze mu kigero cyo kuba nakubaka nkaba umuntu ugomba gutunga umudamu nkuriye ubundi kuki abantu babona ko ibyiza atari njye bikwiriye kandi Imana iri kunyereka ko ibyiza ari njye bikwiriye uriya mudamu ugomba kumwambika impeta tukabana hari abashaka mesaje niba urashaka gutambutsa haba mu gice cya diaspora haba mu bantu b'abanyamahanga muri hanze haba bari mu Rwanda ubu muraje muvuga ngo ari ndisimbukuruza ubu se Dawidi yabaye umwami yarize amashuri angahe Yosefu se yabaye wa kabiri kuri Farawo yarize amashuri angana iki waba ufite risasi waba ufite dogitora waba ufite za bindi babyita ngo kibindi kutansubiza we munyamakuru zose waba uzifite na za dokira na za dogitura n'ibiki baba kwita amazina ushaka utubaha Imana byose ni ubusa kubera iki ijambo rivuga ngo hahirwa abantu bafite mu mitima yabo inzira zitunganye zigana Siyoni abiyo bageze mu gikombe cyitwa banka bahambarira imbaraga bahura na gihanda bagahura na bwihebe bagahura na babwenge bw'isi ariko bagakomeza nanjye bicanege nyabiraje amagambo agiye kuba menshi ariko madame Assia ngenda mukunda naruse ndi kumwambika impeta naho arabyumve ndi umusore ariko ngomba kukugira madame ubu hari abagira ngo inzozi zimaze iminsi zigaruka ibi bintu bimaze iminsi irere ko arimaze iminsi rigaruka ubundi wemera ko ndi umukozi w'Imana yego navyo naguhanuriye wabonye hari na benshi nahanuriye hano hari benshi nahanuriye amasida arakira hari benshi nahanuriye kanseri n'imitima biragenda hari benshi nahanuriye babona ubutabazi bw'Imana amazu n'amamodoka barayabona maze ibwira umuntu iti dore kubaho Uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kujijuka ubu witeguye kumuhoza amarira cyane
kandi nasomye ijambo rivuga ngo umwami Yesu amubonye aramubwira ngo wirira amugirira imbabazi. Bibiliya ivuga ngo iki? Iravuga ngo hariho umuntu wavaga i Yerusalemu agana i Yeriko, mbese yari kuva mu gihugu cy'amasezerano, arimo amanuka ajya hehe, ajya ahantu habi mumworera, ngo ageze mu nzira ahura n'abantu babiri, ahura n'abambuzi baramukubita baranamwambura, basiga ari indembe ihaburaho gato ngo apfe. Imana iramutabara, ngo haje umutambyi anyura harakikira arigendera, haje umurewe acarakicari, haza abakristo, haza abadiakoni, haza abantu bajye bifatanya na Assia mu gahinda, bamwe barakikira barigendera, ngo ariko hageze profete byukura bagirana Noheli. Haleluya. Hageze umusamariya mwiza, ngo amubonye amugirira imbabazi, ngo aramutwara aramwomora, ngo amaze kumwomora amugirira imbabazi, ngo arangije amucumbikishiriza n'ahantu. Niyo mpamvu nanjye mu bantu bose banyuze kuri Assia ninjye muntu ugiye kumugerera imbabazi kuko Imana ibinyemereye. Nta bindi bintu nshiraho byinshi, Imana ibahumugisha ndabakunda. Wende ari ukwibaza ngo Assia nabikerensa cyangwa se ntabihagaciro? Ngo nabihagaciro, Imana yantumye izabimwemeza cyangwa zanabigeraho abyumve. Ni gute se atazabyumva? Ura n'umukozi w'Imana ntabwo ari umupagani azabyumva, ahubwo binabaye byiza aza kubivuga kuri kamera, kuko abantu bari kumwiruka inyuma ni benshi. Mbakuriye inzira ku murima nimugarukiraho ngaho. Uriya ntabwo ari umudamu wa ntabwo bufite ko benshi barabihuza no gushaka kujya mu byubatse mu by'umugabo yamusigiye ati kuva ari umusore ashaka kubyigarurira. Ntabwo ibyo ari byo nkeneye. Icyo nkeneye ni umutima w'uriya mudamu, ibintu nibishako. Rega ubuzima ni nk'uburabyo, burarabya ejo bukuma. Ibintu nabyo ni uko bimeze, nabyo ibintu biraza, amafaranga ni umushyitsi, ibintu biraza ukabitunga uyu munsi ejo bikagenda. Urumva se ikibazo kiri he? Kujya mu byubatse se gute? Nubundi ko Imana ishyigikira ibihagaze, yabwiye Mose ngo ukize, yaramubwiye ngo ufite iki ngo mpereho, arabibwiye ngo mfite inkoni. Imana ikorera mu nkoni, nanjye Imana igiye gukorera mu kuca. Abantu bumva ko itakorera muri umudamu mwiza gutya ngo mberemo abepa mama w'abana banjye. Niyo simbona ubona ntari iboga, urabona ari umukozi w'Imana, hari aho mwaye se? Nuko Bibiliya ivuga mu byakozwe n'umwaka wa 2028 ku murongo wa gatandatu, hari ijambo rivuga ngo babandi bategereza ko ari bupfa akenyutse cyangwa ari bupfa akindutse, ngo ariko hashize umwanya munini bakiyitegereje abantu ntacyo abaye. Ijambo ry'Imana rivuga ngo ikise muri Zaburi ya 12 ku murongo waho wa gatandatu, Bibiliya ivuga ngo kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro, kubwo gusuhuza umutima k'umukene, none aha ndahaguruka ni ku Uwiteka avuga, ndashyira mu mahoro bacunira ingoni. Haleluya! Topita stidi mini. Oh la la sala wini mini fo. None Imana irahagurutse. Imana ihagurukijwe n'iki? No kuza guhoza Assia amarira ndetse na byukura bagirana Noheli amarira. Ibindi ni ibiki? Yesu abaheza umugisha, murakoze cyane. Yego, sinzi niba hari ubundi butumwa wagenera Assia cyangwa se abari bukurikirana iki kiganiro. Ubutumwa nabagenera abantu bose. No comment. No comment. Murekera aho ngaho, ayo mwavuze arahagije. Kuri Assia ayo mwavuze kuri njye arahagije. Ubu ngubu igihari, mureke Imana ikore, mureke Imana isohoze amasezerano. Iminsi mwatubariye kumara ku isi twarirengeje, mureke twinjire mu masezerano y'Imana. Imana ibahe umugisha. Wifuza kuba wampamagara njye ukabimbaza, ukugira ngo ujye kuri ko ujye kuri muri comment uvuge ibintu byinshi, mpamagara kuri 0780852980. 0780852980. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu Shalom. Njye ndashoje nta bintu byinshi. Imana ibahe umugisha.